Mwiriwe bene data vera muri uyu mwanya reka dusangire inyigisho ya kabiri ku ruhererekane rw'inyigisho zivuga ku rushako. Uyu munsi turi bwige imyumvire ipfuye ku byerekeranye n'urushako cyangwa ibyo twita mu ndimi z'amahanga fallacy or misconceptions in marriage. Turasoma icyanditswe cyo muri Maraki ibice bibiri umurongo wa 15 n'uwa 16. Murongo wa 15 bavuga ngo mbese ntiyaremye umwe naho yari afite umwuka usagutse. Icyatumye arema umwe ni iki? Nuko yashakaga urubyaro rwubaha Imana. Nuko rero murinde imitima yanyu hatagira uriganya umugore wo mu busore bwe. Kuko nanga gusenda ni ku Uwiteka Imana ya Isirayeli ivuga, nanga n'umuntu utwikiriza urugomo umwambaro we, ni ku Uwiteka Nyiringabo avuga. Nuko rero murinde imitima yanyu mwe kuriganya. Ijambo ry'Imana ritwereka ukuntu Imana yaremye umuntu umwe, kandi rikagaragaza ko icyatumye irema umwe ari uko yashakaga urubyaro rwubaha Imana. Nuko nyine abasore Imana ikagira abasore inama ibabwira ngo nuko rero murinde imitima yanyu hatagira uriganya umugore wo mu busore bwe, ngo kuko Uwiteka Imana yanga gutandukana kwabashakanye cyangwa se mu rushako. Turi mu gihe abantu benshi bafite imyumvire ipfuye ku byerekeranye n'urushako, abantu bamwe bafite imitekerereze cyangwa se imyitwarire idahwitse mu bintu byerekeranye n'urushako, abantu bamwe bazana ama theories ugasanga ahantu hose huzuye ama theories, ari kuri za YouTube channel, ari kuri za social medias, abantu bakagenda badukana udushya ku byerekeranye n'urushako, ku buryo abantu bo muri no generation, abantu bo muri kino gihe benshi bavangiwe, harimo n'abantu bamaze kubana batazi urushako icyari cyo, harimo n'abasore benshi benda kurujyamo ndetse n'inkumi ariko batazi ibyari ibyo, bafite imyumvire ipfuye kuri byo, hari ibintu bimagina bakibwira yuko ibyo bintu ari byo rushako. Ese Bibiliya ivuga ngo iki? Umunsi rero iyo myumvire ipfuye cyangwa se ibyo batekereza ko urushako ari rwo atari rwo, nibyo tugiye kuganira. Mukomeze mutekereze kuri kiriya cyanditswe yuko Imana ishaka yifuza yuko hatagira umuntu uriganya umugore wo mu busore bwe, ko abagabo abasore bakwiriye kurinda imitima yabo, kandi yuko Imana yanga gutandukana kwabashakanye cyangwa se kumugabo n'umugore. God hate it. Rero misconception ya mbere cyangwa se imyumvire ya mbere ipfuye nuko ntanu batekereza yuko umubano ubucuti umubano gushakana ngo ari ibintu by'akanya gatoya, ni ibintu bishobora kurangizwa uramutse ubyinjiyemo ugasanga hari ikibazo. Niyo mpamvu n'abasore benshi batekereza kubana gushakana batangira gutandukana n'abantu 15 bitaranabo yakundana n'uyu munsi, uyu munsi ejo akaba yabivuyemo, nuri ejo akaba yabivuyemo, kubera ko ntabwo azi neza neza intego yo kujya mu mubano cyangwa se mu mibanire, muri relationship n'umuntu. Ni ibintu rero biteye inkeke, ibyo bituma abantu benshi batabasha gusobanukirwa cyangwa barealizinge igisobanuro nyacyo cy'urushako. Ntibamenye yuko igisobanuro nyako cyo ari ugutangira umubano, umubano kandi utazigera uzama gatotsi ngo abantu batandukane. Naho haba harimo gatotsi bakamenya yuko ibyanditswe byera bivuga ibyo kubabarira, ibyo kwihanganirana, ibyo guharirana, bakaguma mu mbago z'ibyanditswe byera. Ariko abantu benshi babitangira mbere na mbere bafite imyumvire mu mutwe wabo ipfuye, bavuga ko ari try, barimo barabigerageza. Usanga abakobwa bamwe bagira abasore bageza no ku 10 bakakubwira ngo barimo barabagarira amasaka yose, ngo kubera ko ntabwo bazi irizera. Ese koko ibyo bintu birakwiriye ku bantu bera bakijijwe? Twakagombye kujya mu bintu umwami yabituyoboyemo atari ugupfa gutera kwitera mu bintu tutazi ibyo aribyo.
kuko intego y'umwami si uko abantu babana by'akanya gato, si uko bagerageza ngo bakomeretsanye bababazanye. Ujye ureba ukuntu umusore n'umukobwa batandukana, ujye ukuntu abagabo n'abagore bakoze divorce, bakora divorce batandukana, batandukana bimeze nabi, kandi hari igihe cyabayeho bakundanye bimeze neza, muri uko kubivana kuvanana bikaba ari ibintu bibi cyane. Nk'abera rero twagombye kumenya yuko imyumvire dufite twebwe atari nk'iyo. Mu gihe wiyemeje kujya muri relationship, mu gihe wiyemeje kwiyangaza kuvuga ngo uzashakana n'umuntu, mu mutima wawe, mu mutwe wawe wakagombye kuba ufite yuko ibintu winjiyemo ari ibintu byo kubana iteka ryose, ari ibintu byo kudatandukanya, ari ibintu byo kurinda umutima wawe kugira ngo utababaza uwo muntu nawe atakubabaza, ahubwo mugakomeza kwikonforma n'ibyanditswe byera. Ibi rero bitandukanye na kwa kundi abo bungubu baravuga ngo bari muri dating. There is no icyo kintu kitwa ngo dating. Dating ni uvuga ngo ni copinage mu gifaransa, ni uvuga ngo ni ukuntu ubana n'umuntu ukabugerageza kureba yuko bizakunda, ngo hanyuma nubona bizakunda mubane. Abarimbuka bo bikubita no mu bintu byo kuryamana, ugasanga bararyamana ngo kugira ngo barebe yuko bizajya bigenda neza, ugasanga barabana ngo kugira ngo arebe ko uyu mugore azabasha kumufata neza, ngo yuko uyu mugabo azabasha kumuha keya, ariko ibyo bintu bakabigerageza bakora pratique yabyo babishyira mu ngiro ngo kugira ngo barebe ko bizakunda. Rero mariage ntabwo umuntu ajya muri laboratoire ngo ashyire mu ngiro ibidahari. Umubano iyo watangiye kuwinjiramo ugomba kumenya ko ari umubano w'iteka ryose, kandi nabwo Imana ifite amabwiriza abigenga yuko ibintu bikorwa. Ntabwo turi abantu bigenga, ntabwo turi abantu babaho nk'abataba mu bwami, ntabwo turi abantu babaho nk'abatagira itegeko ribagenga. Rero no muri kino gihe twerekeza mu bintu by'umubano, ari abantu barimo barerekeza mu bintu byo kubana nk'umugabo n'umugore, ari n'abantu bamaze kubana nk'umugabo n'umugore, still iyo myumvire yakagombye kuba ari umuntu atangirana mu gihe abyinjiramo, kuvuga ngo ibi bintu nimbyinjiramo ninjiye mu bintu by'iteka. Iyi myumvire ipfuye rero niyo igituma abantu benshi bajya mu bintu by'amadivorce, bakajya mu bintu by'amapoligami. Poligami nuvuga ngo akagira agashaka abagore benshi, undi agashaka abagabo benshi, bakajya mu bintu byo kuvangavanga abana, kubera yuko muri bo mu mutwe wabo uko babitekereza batekereje yuko ushobora kujya muri ibi bintu byakuyobera, byakunanira, ukabivamo ukajya ugenda ushaka ahantu hahuza n'irari ry'umutima wawe. Aba ni abantu bajya mu bintu biri casual relationships, ni abantu baba bashaka gusa ngo aho bahaza amarangamutima yabo, bagahaza ibyiruka mu biri bibarimo, ibyo we yita umunezero byaba byahagijwe akumva ko ari urukundo, ibyo we uko abyumva. Ntabwo abantu bita kuko Imana ibyumva, ariko twatangiye tubona ko Imana ivuga ngo I hate divorce. Twatangiye tuvuga ngo Imana ivuga ngo therefore, ngo murinde imitima yanyu basore, ngo murinde imitima yanyu ngo hatagira umuntu ubariganya umugore wo mu buto bwanyu. Kuko muriganya arahari cyane cyane n'umwanzi Satani, umwanzi w'ubugingo bw'abera niwe muriganya. Niyo mpamvu rero mbwira bene data, nimba warakijijwe, nimba uri uwera, nimba uvuga ko wamenye ubutumwa bwiza, ukavuga ko wakijwe n'ubuntu kubwo kwizera, ndagira ngo ugire imantari, tugire imyumvire yo mu byanditswe byera ku mpapuro zera, yuko inubitangira ugomba kubitangira uzi ko ari ibintu bizabaho by'iteka ryose. Na mbere yo kwikomitinga, mbere yo kwikomitinga kujya muri relationship n'umuntu, ugomba kumenya ngo uyu ni umuntu tugiye kubana iteka ryose. Nimara kwikomitinga nawe nkagereho ngasanga agize uburwayi, ntabwo nzabivamo. Nimara kwikomitinga nawe nkagerayo ngasanga hari ikindi kibazo kibaye, niyemeje kwikorera ibyago bye byose, niyemeje no kwikorera ibyiza amahirwe cyangwa se ibyiza bye byose. Niyo mpamvu iyo muje imitorero mukavuga amasezerano yanyu, si ngombwa ko mujya mu itorero ahantu runaka hubatse, ndi kuvuga imbere y'abera, imbere y'abana b'Imana, ndetse imbere y'Imana ireba byose. Niyo mpamvu muhavugira mukavuga ngo muvuze yuko muzabana karamata, ngo mu bibi no mu byiza, ngo mu byago no mu makuba, ngo muhaze, ngo kandi mushonje. Ni wangu iyo umuntu yinjiye muri relationship yuvuze ngo ugiye kwiyemeza kujya mu mibanire n'uyu muntu runaka, umunsi wa mbere wabyiyemeje wagombye kuba uzi yuko there is no turning back, nta buryo bwo kugaruka inyuma
keretse harabayeho ibyo uburyo Imana yashyizeho, kuko hari ukuntu Imana yabigennye, yenda tuzabireba nyuma muri topic zizakurikira, ariko byagenwe yuko uburyo bumwe umuntu abivamo ni igihe afashe umudamu wiwe asambana akaba yumva nabwo atamubabarira, kuko nabwo hari ukuntu Imana ivuga ngo mugenzi wawe ntabwo ucumura uzamubabare kangahe, uzamubabare karindwi gukuba inshuro 70. Nimba umwami Imana yarakubabariye ibyaha byawe, wakagombye nyine nawe kubaho uri umuntu ubabarira kandi nta cyaha na kimwe utababarira. Ariko no mu gihe byanze umwami aguha indi possibility akakubwira, mu gihe byanze ukabona ko ari umutwaro ari umuruho, icyo gihe wamusenda hanyuma ariko nawe ukaguma aho ngaho nta wundi ushatse. Rero ibyiza ni ukubabarira. Icyo ndi kuvuga tuzabivugaho neza ibi bya divorce, ariko icyo ndi kuvuga ni uko intego ntabwo ari ukubana by'akanya gato. Iyo ngiyo yaba ari fallacy, iyo yaba ari misconception. Haba hari umuntu ubifite, haba hari umuntu wabyonkejwe, umuco yenda urabyonsa, warabyonse mu muco, warabyonse mu iterambere ryadutse muri technology, warabyonse mu mategeko yaba ashyirwaho y'imibanire, ashyirwaho n'amagouvernement, n'amareta, waba sari iby'idini ryanyu ryigisha yuko mu gihe ugezeho ugasanga si byo. Muri kino gihe cyo hariho n'ubuyobe ngo Imana yamubwiye ko atari we babanaga, ibyo bintu byose ugasanga byabaye umwanda, ni misconception. Ndagira ngo hatagira mwene data n'umwe kugira ibyo bintu. Indi farasi ya kabiri mu byerekeranye n'urushako ni ugushaka ugendeye ku mategeko umuryango wawe wagutegetse, cyangwa se ugendeye kuri association ushaka kwifatanya. N'urugero ngo abantu n'abakire nakwifatanya n'abakire, abantu duhuje ubwoko therefore twakwifatanya, akaba ari ibyo bintu gusa byakudrivinze, ari ibyo bintu byakujyanye. So ukavuga uti duhuje ishyaka rya politike, rero kuko nawe ari muri iri shyaka, nanjye nkaba ndi muri iri shyaka, uyu ni umunyacyangugu, nanjye ndi umunyacyangugu, nta bindi bintu nitayeho, nta bindi bintu ndebye, nta bindi bintu binjemo, adupfa kuba dufite association duhuriyeho. Ugasanga nibyo bintu washingiyeho ushyingirwa. Ndagira ngo mubwire ngo intego yatumye ushyingirwa ni misconception, cyangwa se ni fallacy, cyangwa se ni ikinyoma. Bibiliya yatubwira mu itangiriro 2:24 twasomye ngo nuko rero nicyo gituma umugabo azasiga se na nyina ngo akabana n'umugore we akaramata, ngo bombi bakaba umubiri umwe. Aha harimo gusiga kwabibonye nabitangiye ubushize, gusiga ni ukuvuga ngo usiga umuryango, usiga society, usiga imyumvire yindi. Ibyo bintu ni ibintu uba waravukiyemo. Ibaze tuvuge ko ushatse ugize imyaka 30, ibintu maze ni imyaka 30, ibintu maze ni imyaka 25, waronse, waranyweye, warabwiye kubitekereza uko nguko, warabibonye mu rugo rwa papa na mama wawe, warabibonye muri society urimo, ukagira ngo koko nibyo bintu nawe uzashingiraho ngo ujye mu rushako. Ese nibyo Imana ivuga? Oya, ijambo ry'Imana ivuga ngo umugabo azasiga se na nyina. Kubera icyo asiga? Gusiga ni ukuvuga ngo you leave behind. Mu cyongereza avuga ngo therefore shall a man leave his father and his mother and he shall cleave unto his wife, ngo azifatanya, ngo aziyomekanya n'umugore we. Of course birumvikana n'umugore nawe azaba yasize, ariko umugore gusiga k'umugore ni ukuhe, gusiga k'umugabo ni ukuhe, kuko Bibiliya yavuze ko umugabo ari we usiga umuryango we. Narabisobanuye cyane yuko umugabo iyo umusore ari wabo aba ari muri under the leadership of his father of y'umuryango we, umukobwa nawe aba ari muri leadership y'umuryango we, ariko iyo umuhungu yavuye iwabo aba yagiye gutangira indi leadership, nawe yagiye gukora a new family. Iyo umukobwa rero ari iwabo aba ari mu maboko ya se, aba ari mu maboko y'ababyeyi be, aribo bamugenga, aribo nta na rimwe yabayeho yigenga. Ibyo bintu mubyumve bene data. Nimba uri umukobwa ukaba uri an independent girl, technological girl, ugezweho, modern girl, uri independent, nobody ask you, nobody control you, nobody, ukaba uri umuntu wigenga, ndagira ngo mubwire ngo uri mu gasuzuguro. Ugomba kuba ugengwa n'ababyeyi, ugomba kuba ugengwa n'ijambo ry'Imana, ugomba kuba ugengwa
n'itorero n'abakuru b'itorero ibyo ijambo ry'Imana ribwira abakobwa abadamu bera bigomba kuba ari byo bikugenga. Hanyuma mu byerekeranye na family biological family umuryango mu buryo bw'amaraso ubugengwa n'ababyeyi bawe ntabwo uba wigenga ntabwo uri ikigenge naho waba ukijijwe ntushobora gukizwa kurenganza kugengwa n'ababyeyi bawe. Ibi ngibi reka mbisobanure neza, aha ndavuga mu byo bakubwira hari ibyo ababyeyi bagomba kukugengamo kandi bitaviolatinga ibyanditswe byera. Icyo wakwanga ni igihe ababyeyi bakubwira ngo ihakane Yesu, ariko mu gihe ababyeyi bakubwira ati mukobwa ntugataye saa 12 wowe ukajya usobanura uti mba nagiye muri Bible study n'abatipe duterana n'abasore bagenzi banjye bene data duterana ukaza saa 2. Ababyeyi bakubwira ati papa bakubwira ati mu rugo rwanjye umuntu wese agera saa 12 nusuzugura ukagera saa 2 ni ukuri uzaba uri mu gasuzuguro nubwo wari wagiye muri Bible study. Ndagira ngo munyumve neza abakobwa bera, nimba muri famiye uba mu muryango ukaba uba mu rugo ugomba kubahiriza amabwiriza y'urwo rugo, ndetse ni kimwe n'undi muntu wese uba ahantu bamucumbikiye, uba kwa mukuru wawe, uba kwa murumuna wawe, se sinzi aho uba hose, kwa anko, kwa anti, mu gihe cyose ukiri muri leadership y'urwo rugo uwo muntu ni umubyeyi kandi arakugenga cyane cyane mu bintu bitakubwira kwihakana Kristo. Nakubwira mu bintu bikubwira kwihakana Kristo ntabwo wanezeza abantu, wahitamo kunezeza Imana. Ariko n'urugero arakubwira ati muko nk'ibi bintu uba wambara ni ibiki, ukamubwira ngo twaribohoye muri Kristo. Nubwo yaba atizera yaba ari umupagano umubyeyi abikubwiye, ariko ugomba kumwubaha akakubwira ati muko rwose imico yawe ugira umwanda ugira ibintu bidahuye no gutuma wagomera ibyanditswe, ahubwo bihuye n'amabwiriza Imana yashyize mu muryango. Kuko nabwiye ko umuryango nicyo kigo cya mbere Imana yashyizeho kugira ngo kigaragaze ubumana mu isi, na mbere y'uko ishyiraho itorero, na mbere y'uko ishyiraho leta, na mbere y'uko ishyiraho ubuyobozi bw'umuntu ubwo ari bwo bwose. Imana ahantu yifuje ko igaragarizwa ubumana bwabo bugaragarira ni mu muryango. Niyo mpamvu rero uyu mukobwa ashyingiwe abavuye muri iyo leadership y'umuryango ya papa we aho yasubmitingaga n'ubundi akajya ku yindi level yo gusubmitinga noneho kuri wa mugabo wavuye wasize ababyeyi be wasize umuryango we akajya kuba umuyobozi cyangwa se a leader, umuyobozi w'urugo rushya. Umukobwa abagiye kumusubmitingira nicyo babivuze, nk'uko wasubmitingaga iwanyu ubu ugiye gusubmitinga umugabo. Iyo akarusho iyo uri umukristo nk'uko ubona itorero rigenda risubmitinga cyangwa se gusubmitinga ni ukugandukira, nk'uko ubona itorero rigenda rigandukira Kristo ukareba reba roko cacu ukabona ukuntu strivinga no kuvuga ngo hatazamo ubuyobe no kuvuga ngo tutagomera umwami no kuvuga ngo ibi si byo ni ko umugore nawe agomba kubikoresha agandukira umugabo, bivuze ngo ugomba kumenya ibyo umugandukira ibyo ari byo. Ese uwo mugabo umugandukira ibiki? Of course umugandukira mu bintu byose bibivuga ngo muri byose, ariko kandi ni context y'umugabo wera. Niyo mpamvu bajya gushakana n'abapagani batizera uwo nguwo waba ari mu maboko uri muri ishyira mu bibazo bikomeye biteye ubwoba. Kuko marriage is not about your extended family affair, is not a kind of political association, no, it's not a kind of cultural association, no, and that is not marriage. Marriage ni ugukurikira ubwo bushake bw'Imana ukagenda nk'uko Imana yabigambiriye. Niyo mpamvu bivuga ngo bazaba umubiri umwe. Ntabwo rero ari ibintu ugenda wabishingiye ku bindi, ahubwo ugenda wabishingiye ukwibona mu ijambo ry'Imana. Hari rero abantu benshi bagenda bazana izo misconception bigatuma ndetse na societies turimo zigenda zangirika cyane cyane hano mu Rwanda, aho usanga abantu bagenda bijyanye ati ngenda mukunda ngo fiance wanjye aje kunsura, ubwo rero turamara n'ibyumweru bibiri mukabana nk'umugabo n'umugore mugakora iby'abagabo n'abagore, kubera yuko uraciriritse cyane
ntabwo uzi igisobanuro cy'urushako. Wihaye kujya mu maboko y'uwo muntu ababyeyi bawe batakoherejeyo, wiyohereje. Nawe wihaye kuvuga ngo watangiye kuba umuyobozi kandi utigeze ugaragariza ababyeyi bawe yuko wabasize. Iyo usize ababyeyi barabimenya, bikaba n'ibintu biba bizwi yuko uyu muhungu wacu uyu munsi yadusize, yagiye gutangiza urugo rushya. Uyu mukobwa yadusize ntabwo ari ibintu byo mu mwijima, ntabwo ari ibintu byo mu ibanga ryawe bimwe mujyamo ngo ntuzabivuge, ngo ntazagira umenya ko twandikirana, ngo ntazagira umenya yuko tubana, ngo tube turetse kubivuga ugasanga ni ibintu byanyu na feri ya. N'igihe murimo murabitangira, mugomba kumenyesha ababyeyi, mukamenyesha abantu yuko ibi bintu muri gutangira kubyubaka, kubijyamo. Cyane cyane atiriste kugira ngo itorero ry'abera rirusheho kugenda ribasengera, ribayobora gutyo gutyo. Reka turebe misconception ya gatatu. Misconception cyangwa se imyumvire ya gatatu. Imyumvire ya gatatu ni ukujya mu rushako, ni ukujya mu rushako ubitsindagiwe n'abantu. Reka mbisubiremo. Kujya mu rushako ubitsindagiwe, wowe atari nta bushake bifiteho, bitaguturutseho, wowe utabona impamvu yabyo, ariko kubera yuko bagukundishije uriya mugore, kubera yuko bagukundishije uriya mugabo nubwo utabyumva, kubera yenda yuko umubonaho amafaranga akagutuga, nubwo we yenda utabyiyumvamo ariko ukareba inyungu zabona muri ayo mafaranga ukamukurikira, kubera izindi mpamvu zose, ariko mu by'ukuri Imana ije igapima mu mutima wawe igasanga wowe ntabwo bikurimo, ntabyo ushaka, nta bushake bwabyo ubifitiye. Reka ibi mbisobanure neza. Ubu bushake bugomba kuba buri natural, bugomba kuba buri natural, atari ubushake bwabaye manipulated by someone. Nuvuga ngo kuki ubyinjiyemo, impamvu byinjiyemo ni uko abantu babikubwiye, cyangwa nuko kuko nawe ugenzuye mu by'umyumviro yawe wumva yuko ibi bintu ari byo. Rero abantu benshi bakunda gushaka kuko bazanewe abantu n'umuryango, bakunda gushaka kuko hari ibintu babonye ku bantu nk'amafaranga, ubutunzi, n'ibindi bintu, ariko ugasanga wowe ntabwo ari ibintu wabonaga washingiraho. Ariko reka mbabwire bene data, hari icyanditswe ngira ngo dusome icyo mu ndirimbo za Salomo, yenda igitabo abantu benshi ntabwo bajya bakunda kugisoma. Indirimbo za Salomo igice cyaho cya karindwi. Ya, reka nsome igice cyawe cya munani ku murongo wa karindwi. Indirimbo za Salomo igice cyawe cya munani ku murongo wa karindwi aravuga ngo, amazi menshi ntiyazimya urukundo, n'inzuzi zuzuye ntizarurenga hejuru. Umuntu watanga ibyo afite mu rugo rwe byose kugira ngo agure urukundo yagawa rwose. Hano turabona yuko urukundo ntabwo rushobora kuza ngo rurengerweho n'ikindi kintu nk'amazi ngo aruzimye. Iyo urukundo ruhari ruba rwaturutse ku Mana irutanga, ntabwo amazi menshi yaruzimya, ntabwo inzuzi zuzuye zarurenga hejuru. Hari akanova ngo umuntu wese yatanga ibyo afite ngo agure urukundo ngo yagawa rwose. Urukundo rero ntabwo rugurwa, urukundo ntabwo ari ikindi kintu icyo ari cyo cyose. Urukundo ruva ku Mana ikarushyira mu mutima w'umuntu. Kandi reka mvuge neza, urukundo ntabwo ari Hollywood. Ya Hollywood mureba ukuntu abantu bari amafilimi y'ibihinde, ukareba filime za Hollywood ukabona abantu babiri barimo barazenguruka mu mutima, ukabona abantu bari kuguruka, oh they are flying, bicaye mu ishyamba ahantu bari kugenda mu turabyo tw'umuhondo, ukajya muri fantasies cyangwa se mu byiruka mubiri. Ntabwo ari iby'ibyiruka mubiri, ntabwo ari ibyiyumviro. Oya, urukundo ni iki? Urukundo rushingiye ku kuri, ku gusobanukirwa uwo muntu neza, ku kubona amakuru. Kuko kugira ngo Kristo adupfire aze kuducungura, yari azi status turiho, yari azi yuko turi abanyabyaha rwose, ntabwo yigeze azi yuko turi beza.
amenye ko turi abanyabyango kubera rero yuko yadukunze ngo byatumye Imana yadukunze byatumye itanga umwana wayo w'ikinege ukugira ngo uwumwizera wese atarimbuka ahubwo ahabwe ubugingo buhoraho. Gukunda ni ugutanga, ntushobora gukunda ngo ntutange. Gukunda ni gutanga igihe cyawe, gutanga ubwenge bwawe, gutanga kwitanga nawe ubwawe kubw'uwo muntu, kandi ikintu cyagukuriye kuri uwo muntu nk'uko Imana ibyayikuriye kugira ngo ize kuducungura, ntabwo ari ibintu nakwita ko ibyo ubona ko ari byiza mu muco wawe, ibyo ubona ko ari byiza mu myumvire yawe, ahubwo ni ibyo ubona ko bikwiriye kuma. Iyo ngeze rero kuri kino gihe ce mvuga ko yuko aba nta buryo umuntu ukijijwe yakundana n'umupagani. Ese umuntu ukijijwe ashaka kubona uburyo umupagani afite isura nziza cyane, ari umunyabwenge cyane, ari smart cyane, ariko ntabwo wamukunda kubera yuko ntabwo ibintu arimwo ari ubushake bw'Imana. Niyo mpamvu Imana yavuze ngo abera ntibagakundane, uwizera n'utizera bagirana mugabane ki, bahurira hehe, bahuriza kuki, ese Beliyali na Kristo bahurira kuki? Niyo mpamvu umupagani utamukunda, ariko ntibivuze ko abapagani atari beza physical appearance, housing inyuma. Reka mvuge kuri ibintu bya housing cyangwa se kureba ku bintu by'inyuma. Ibintu by'inyuma birashukana. Umubwiriza umwanditsi w'imigani we yaravuze mu migani 31 aravuga ngo uburanga n'ubutoni burashukana, ngo kandi uburanga n'ubusa, ngo ariko umugore ubaho witeka n'uzashimwa. Ntabwo rero bishingira ku byo sosiyete yise byiza, ntabwo bishingira ku by'ubwoko runaka bwise byiza, ntabwo bishingira kuri modernisme igezweho, ahubwo ikintu gikururira umusore kuba yakunda umukobwa ni ukuri. Kandi ukuri nababwiye yuko ni Kristo, uwo mukobwa afite Kristo, utise kaba afite ukuri ari benshi, kaba afite Kristo ari benshi. Yes, ni ukuri kwa Kristo afite, ariko si ibyo gusa, nuko nagenda umusobanukirwa kurenza abandi bose, ukamenya ukwari, ukamenya amakuru kuri we stiri, nabyo ni ukumenya ukuri kumwerekeyeho, ubwe azukuri nyakuri kwa mukiza. Ariko nawe wagiye mumenya ukuri gutandukanye nuko uzi kubandi. Ibyo rero uko kumenya uko kuri biri proportion cyangwa se bigendanye n'uburyo ugenda ukunda, ugenda ukunda. Mu yandi magambo, online love does not exist. Umuntu ngo yakundiye undi ngo nurane, ngo ngo yabonye amabuno ye, ngo yabonye amaguru ye, ngo akabona amaso ye, ngo yohoho, ngakabona yuko ngo ari ibintu byiza, therefore ngo yakunze. Ntabwo ibyo ari urukundo, ibyo ni ukwikundira mu bandi. Icyo wabonye ni uko wabonye ibintu bihwanye n'irari ryawe n'ubundi nawe mu mutwe wari usanzwe wifitemo, ngo amaguru wari usanzwe wifitemo, amabuno wari usanzwe wifitemo, amaso. Rero nta kuntu ubonye umuntu ubifite ibyo bitagushitura, umeze nka ba bandi bishimira babwira ibyo bashaka. Ngo Pahuro yabavuzeho ngo bafunga amatwi yabo, ngo bakwigwiriza abigishwa, ngo bahwanye n'irari ryabo. Ibindi kubigeranya n'ibyo bintu, hari irari riri muri wowe cyangwa se iryo yerekana ryite gutya rukuna abantu bari batiza, ukavuga ati se ngo giye nkunda umukobwa w'amaso yera de, kandi ubwo urwaye umwijima. Nkunda umukobwa ngo nkunda umuntu ngo wo mu nda zero kandi ufite inda ngo nkunda. Urumva ibyo bintu kuba ari uguteye, sindi kubikuvanamo, sindi no kugutuka cyangwa nkubwire yuko hari ikibazo ufite, ariko nayo mbwiye ngo ni ubunyabyaha buri muri wowe. Wabyemera utabyemera, ni ubunyabyaha buri muri wowe buhwanye. Mbese ni nk'ibiryo bya kamere yawe. Ibiryo bya kamere yawe nta muntu ufite mu nda igitunguru. Ibiryo bya kamere yawe ni amaso yera de. Ibiryo bya kamere yawe ku buryo Satani mu gihe nawe yamaze kumenya uko ubitekereza, mwene abo ngabo azabazana. Ariko abazane rwose atari muri bene data badakijijwe. Uzi icyo uzajya uvuga? Uzajya uvuga ati uyu mwene data ariko nubwo atizera ni umuntu mwiza, namusengera agakizwa,
namubwiriza agakizwa, namudisayipolinga, hanyuma namara kumudisayipolinga, ibintu akabyumva neza. Noneho yamara kubyumva neza, tugakomeza kubera ko ikibazo afite ntabwo gikomeye. Urumva ikibazo afite ni uko atumva ibintu by'Imana neza ariko ntigikomeye kuko ni mwiza. Mu yandi magambo, urumuramyi w'ubwiza bwo muri iyi si kurenza uko urumuramyi w'ukuri kwa Kristo. Ijambo ry'Imana ravuga ngo ntukagire izindi mana mu maso yawe. Ijambo ry'Imana rikavuga ngo ntugakunde ikindi kintu cyose kukirutisha Kristo. Ijambo ry'Imana ravuga ngo Kristo agomba kuba ari we wenyine ubona yuko ari we cyitegererezo, ari we banze. Rero ubwiza niyo mpamvu mwanditsi wa Zaburi yagira inama abasore ababwira ngo uburanga ni ubusa ngo burashukana, ngo ariko umugore wubaha Uwiteka niwe uzashimwa. Nindimo mbabwira ko abo bubaha Uwiteka ari benshi, bose utahita ubabona ngo uhite uvuga ko ari abawe. Muri abo bubaha Uwiteka uzasobanukirwa, Imana izagira ubuntu bw'uko uzarushaho kumubona. Mbese kumubona, ese kumubona ni iki? Si ukurabukwa, kumubona ni understanding, ni ukumusobanukirwa. Umuntu uzasobanukirwa ukamenya, mukaba muri kumwe, mbese ukaba umuzi, kandi ibyo nabyo bizaba mu isoza migambi ry'Imana. Ntabwo ari ibintu ugiye gupraninga ngo ngiye ngo kumutereta ari ukuntu nyine ngo muhinga ngo ndarara muhinga ngo mu gitondo amubwira ngo wari iki ngo saa sita amubwira ngo wari iki. Ikintu uri gukora gusa ni uko uri gukina n'ibyiruka mubiri biri muri we. Ushobora no gusanga ugiye korosora nk'uwabyukaga nawe byari byaramutumbiyemo, yarabuze aho bibyukira kuko nawe yiyumvaga mu bwiza buhebuje. Nutangira kumubwira ko ari akaraha kajya he, noneho aratangira noneho azamura ibiciro bigende bimera bityo, ugasanga nawe urimo uramushyira mu mutego wo kumuteza ubwibone, wibwira ngo uri kumutera imitoma, ngo urimo ngo uramwereka urukundo. Sinzi ahantu mwakwiye ino myumvire bene data, sinzi ahantu mwene iyi myumvire yaba yaragiye ituruka, kubera ko iyi myumvire rwose irapfuye. Urukundo rushingira ku kuri. Mbisobanura ku kuri, navuze ku kuri kwa mbere ari Kristo, ikindi ni ukuri kuri uwo muntu. Uwo muntu uko mugenda mumenya nawe, uko mugenda mubishuti, even naturally ubucuti ni uko bugenda bumera. Ndavuga muri bene data, icyo gihe amaso yawe azarushaho kumubona, uzarushaho kumugira understanding, ibyo bintu bizaba. Kandi ikindi kizakugaragariza ko rwose ibyo bintu biri byo, uko umwegera, uko mubiganiraho, nawe uzasanga nawe uko wagize ibyo bintu nawe yarabigize. Ntabwo ari intuzi naho yaba atarabigira byakazamo, kuko dufite exception muri buka Martin Luther na Katie Catherine von Bora bahura. Catherine von Bora we yari yararebye Martin Luther akabona ko ari umugabo rwose, aramubwira ati uyu mugabo aramutse ambwiye rwose nakwemera. Ariko Martin Luther we nawe yaramurebaga akabona ko ngo umukobwa ngo yarashize imyaka 12 yiga inzandiko asoma faith, salvation through faith alone, justification, grace, kandi ubwo yari mu kigo cy'ababikira. Ariko ibyo bintu ngo yari yakomeje kugenda amenya amakuru kuri Martin Luther, uko amenya amakuru, uko amenya ukuri kuri we, uko arushaho kumusobanukirwa, agenda amusobanukirwa, amukunda gutyo. Ariko Martin Luther we kubera ko atigeze abikurikirana intentionally, ntabwo ibyo byari birimo. Ariko nawe yaramurebye akibimubwira, amubwiye ati ubimbwiye, nawe ntigeze agira confusion, ntabwo ari ibintu byamugoye, byahise bimwohera kubimubwira. Ariko kandi urukundo rugenda rukura. Kuki yabimubwiye? Nuko nawe yabonaga ntacyo bitwaye, nubwo atari afite degree nini cyane y'ibintu ngo arimo ariyumvamo by'ibyiruka mubiri. Niyo mpamvu nabwiye ngo ibibyiruka mubiri mugenderaho bene data ni ukubeshya cyane. Bakomeza batubwira ko ngo nyuma yaho ngo bagize urukundo ngo rudasanzwe, urukundo rugenda rukura, kuko urukundo ni imbuto iterwa, imbuto imera mbere na mbere yaturutse ku Mana. Ugevuga ngo urwo n'urwo gukunda Imana, oya, n'urukundo rw'umugabo n'umugore bakundana rwaturutse ku Mana, n'urukundo umubyeyi akunda abana be rwaturutse ku Mana. Hari urukundo ruza muri common grace Imana itanga kugira ngo
restraining evil muri nosi kugira ngo igabanye ibibi bibera muri nosi hari urukundo Imana itanga abantu bagakundana naturally mu byaga akunda umwana we nyamaswa zigakunda inyamaswa zazo nyine bikaba ibintu biri natural nabyo ibyo bituruka ku Mana bene data rwaba ruza muri common grace rwaba uruza muri saving grace ari narwo riyo lava narwo Imana dukunze narwo tugomba gukunda Imana natwe urwo rukundo uko bimeze kose ruturuka ku Mana. Rero iyi farasi yo kuvuga ngo umuntu yabitegetswe umuntu yabibwiwe ngo harimo n'abavuga ngo umuhanuzi yabimubwiwe ngo bitamurimo ibyo byose n'ubuyobe bupfuye. Ni ukuvuga ngo ibyo bintu ni ibintu Imana ikora mu mutima w'umuntu. Reka mbabwire uko Imana ibikora. Imana iragenda igakora mu mutima w'umuntu patina umwe igakora n'umutima w'undi mutima mu gihe kubw'ubuntu bw'Imana n'imbabazi z'Imana bahuye umwe akabibwira undi birashoboka ko umuntu adashobora no guhita abyumva ako kanya ariko kuko Imana iba irimo irakora muri we birangira abyumvise iyo ari uwiwe so bikarangira n'ubundi nta kintu cyahagarika umugambi w'Imana. Niyo mpamvu Bibiliya ibwira abasore bera ikabwira abakobwa bera yuko mugomba kwiringira Imana kuko Imana niyo itanga umufasha n'itanga umugore kurenza uko wiringiye imitoma utera kurenza uko wiringiye yuko muhuje ubwoko kurenza uko wiringiye sekirite y'akazi kawe kurenza uko wiringiye yuko mubana muri gurupe ngo mufite ngo hari ngo abashuti bawe benshi bamuzi kurenza uko wiringiye ko ngo hari abantu bazabahuza. Oya bene data, wiringira Imana ni kimwe n'ababana. Kuba urugo rwawe ruri rubana mwaramaze gukora mariage ntabwo kuba rukomeza ruriho ari ukubera ama strategic and whatever umuntu agenda akora, ahubwo impamvu ruguma hamwe ni uko murushaho kwiringira uwarutangiye. Imana yatangiye urwo rugo mukiringira ko ari nayo izarugeza ku musozo warwo. So mukomeza muhanga amaso Kristo, ni nka kwa kundi twakijijwe dukizwa kandi tuzakomeza dukizwa. Still nayo the same application, naramukunze ndamukunda kandi nzakomeza mukunda kandi namukunze muhawa ninde Imana yaramumpaye iramuma n'ubu turi kumwe iri kumuma ndetse izakomeza imuma. Ni muri ibyo bintu buri gihe ni ukomeza kudipendinga ku buntu bw'Imana ni ugukomeza kwiringira ubuntu bw'Imana. Rero ntabwo mariage cyangwa se urushako ari by force, no, ahubwo ni Imana itera umukobwa igatera umuhungu gushaka no gukora no kuba muri iyo relationship no kubyarana no gusazana byose ni Imana ibikora mu muntu. Niyo mpamvu tugomba gukura amaso yacu ku bindi bintu. Ikindi ndagira ngo mbabwire, Imana nijya kubikora ntabwo Imana igendera ku bujyanama bwawe. Utariko turasaba ngo Imana iduhe uwo dushaka, yego koko urasaba, ariko Bibiliya ivuga ngo iyo dusabye Imana iduha ibigendanye n'ubushake bwayo. Reka ikinkivuge bene data, hari igihe ubushake bwawe butahura n'ubw'Imana. Hari igihe wasaba icyo kintu nk'uko ucyifuza, Imana ikabona yuko koko icyo kintu kizatuma uba sanctified, kigatuma uba preserved mu mwami, kigatuma growing, kigatuma ibyo yakuremeye ari byo. Mbese simvuze ngo ikabona, ahubwo igasanga nibyo bihuje n'ubushake bwayo, and then he give you his will. Niyo mpamvu Bibiliya ivuga ngo nimusaba mujye muvuga ngo ubushake bwawe bube ntibibe nk'uko nshaka. Even no muri mariage, nubwo koko dusaba umukobwa dushaka ukagenda ukaba ufite liste, waba uri umukobwa ugasaba umugabo ushaka ukaba ufite liste y'ibyo ugenderaho, ariko ugomba kumenya yuko ntabwo uri mu bwami bwawe wigenga, uri mu bwami ugengwa n'umwami kandi bugira amaprotokole bukagira amabwiriza. Umwami na deciding amabwiriza n'amaprotokole y'uko ibyo wasabye atari byo akaguha ibijyanye n'ibyo ashaka, akabona ko ari byo bizatuma urushaho gukomera muri ubwo bwami no gukora no gukorera ubwo bwami uko bikwiriye. Praise be his name. Ariko akenshi ntabwo tujya twishimira ubushake bw'Imana. Rero ubushake bw'Imana ndagira ngo mbereke yuko butandukanye n'umuco wakuriyemo, butandukanye n'inshuti zawe ibyo ziri kukubwira. Nimba koko uri devoted ku Mana, nimba koko ushaka ibyo Imana ishaka, naho waba udashaka ubwo bushake bw'Imana uzasubmitinga kuri ubwo bushake bw'Imana. Kandi reka nkubwire impamvu umuntu ataba ashaka ubushake bw'Imana ni ubunyabyaha. Ni ibyaha biri mu muntu, ni intege nke za muntu. Hari igihe nyine ibyo bintu uba wumva utabishaka
ariko atari uko ko kutabishaka, kuko uwo muntu ugomba kubishaka ni wa muntu Imana yifuza ko ari umuntu uri ku kigero n'igihagararo cya Kristo. Hari igihe rero umuntu wowe uvuga ngo ntubishaka ari wa muntu w'ubunyabyaha utaragera ku kigero n'igihagararo cya Kristo utabishaka, uwo nguwo aba arimo ararwanya ubushake bw'Imana. Ubushake bw'Imana ni uko umuntu agrowinga, nimba uri umugabo ukaba waragrowinze, nimba uri umugore ukaba uri kugrowinga ugakura ukageza ku bushake ku kigero n'igihagararo cya Kristo, ku buryo ushaka ukibwira ugatekereza iby'Imana yibwira. Niyo mpamvu Bibiliya ivuga ngo umusore azeza ijambo ryiwe gute, ngo azarye ngo umusore azeza inzira zate, ngo azazijesha kwitondera ijambo rya Kristo, kwitondera iby'Imana yavuze. Mu yandi magambo, ubushake bw'Imana ni ibihwanye n'ijambo ry'Imana, ntabwo ari ibihwanye n'ibyawe, nta nubwo ari ibihwanye n'iby'abantu bari kugusuggestinga, nta nubwo ari ibihwanye n'iby'umuco, n'ibyo uhawe n'amafaranga, n'ibyo uhawe n'ibishashira by'ibyo wita ubwiza. Oya, reka nihute. Ikindi, iyindi farasi cyangwa se iyindi misconception, ntabwo urushako ari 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 ubucakara bwo kwishyira muri slavery, ukishyira mu kuba umucakara w'ibintu runaka. Oya oya, ahubwo umuntu yabonye umugore ababonye ikintu cyiza. Hema abantu nyine bigisha yuko ngo urugo ni rubi, ngo ni ukujya mu bucakara, ngo ugiye kujya uba umugaragu w'umugabo, ngo ugiye ngo gutakaza uburenganzira bwawe, ngo ugiye ngo kutaba wowe, ngo iyo umuntu yashatse ngo ni hatarisha, ngo nyine umuntu aba yatakaje uburenganzira bwe. Oya oya oya, imigani 18:22 aravuga ngo whosoever find a wife find a good things and obtain favor of the Lord. Ngo ubonye umugore abonye ikintu cyiza, ngo kandi abagiriwe umugisha ahawe n'Uwiteka. Ni ibintu byiza, iyo farasi reka iveho, ni ibintu byiza. Niyo mpamvu hazaho feminist, hakazaho abantu bavuga ngo bazaba single moms, ngo jyewe ngo nzashaka untera inda, ngo ubundi ngo namara kuyintera ngo nigumire uko nguko, ngo jyewe nyine abantu bakajya muri ibyo bintu. That's a fallacy. Cyangwa umuntu akagenda avuga ngo hoya, ngo ni uburinganire, ngo tugomba kuba turinganira, ngo twimenyereze kuringanira, kubera yuko iyo slavery kugira ngo nyirinde iyo karamiti, icyo kintu kibi kitambaho, kugira ngo kitatubaho dushyireho amategeko, uzane 50%, nanjye nzane 50%. Ariko se ibyo Imana ihamagariye abashakanye, Imana ihamagara yuko ujya mu rushako ujyanye 100%, gukunda uwo mugore, n'umugore akajyana 100%, kugandukira 100%, gutanya 100%, 200 kuri 200, so 100%, ubundi ni 100%. Ariko nugenda uvuze ngo wajyanye 50%, ngo 30%, ngo ibindi ngo nawe ngabyuzuze, ibyo ngibyo ni ubupfu bubi cyane. Ni uko ufite misconception cyangwa se fallacy yuko marriage ari slavery, ari ubucakara. Oya, ngo tubona ngo abantu bakora divorce, ngo tubona abantu bicana, ngo tubona abantu barwana, therefore marriage is a fallacy kuri wowe. Oya, you see impamvu yo ya self defense udeveloping, ugasanga umuntu yakojeje defense yagiye akuza muri we kugira ngo arwanye cya kintu kibi. Oya, ijambo ry'Imana tubwira ko ngo ubonye umugore ababonye ikintu cyiza, nicyo kimwe n'ubonye umugabo, ngo n'umugisha abagiriwe n'Uwiteka. Rero iyi misconception ibigomba kuvaho igahagarara neza neza. Mu itangiriro ibice byaho bibiri ku murongo wa 22, reka mpasome itangiriro kabiri, 22. Aravuga ngo urwo rubavu Uwiteka Imana yakuye muri uwo muntu iruhindura umugore imushyira uwo mugabo. 23 aravuga ati, uyu ni igufwa ryo mu magufwa yanjye nakarako mu mara yanjye, azitwa umugore kuko yakuwe mu mugabo. Urumva uyu mugabo yari yishimye, na Bibiliya yavuze ngo ni umugisha, ngo abonye ikintu cyiza.
nvuga ngo ntugomba gutekereza urugo ko ari inyatsi, ntugomba gutekereza urugo ko ari ikintu kibi, ntugomba gutekereza ko urugo ko ari ahantu hagiye kukubera umutwaro, hagiye kukubera sireva, ahantu hari darkness, ngo ufite ubwoba, ngo ufite ubwoba. Iyo Imana yakuyoboye ugomba kumenya ko intego y'urugo ni uko ari umugisha. Umubonye umufasha mwiza aba abonye umugisha kandi abagiriwe ubuntu n'Imana. Mu cyongereza avuga ngo ni feva, ababonye feva ngo ababonye ngo ikintu ngo cy'agaciro. Imana nyine ikomeze kubitwereka no kubitwigisha. Rero ibyo nibyo nagira ngo mvuge izo misconception. Nimba mwene data ari ufite ubwoba bwo gushaka cyangwa se ukaba ufite imyumvire ipfuye yo kujya mu rushako, umwami Imana akomeza akwigishe kandi umwami Imana akomeze kutwigisha twese ubuntu bwa Kristo be hamwe namwe.